Ibi biganiro mubikurikira kuri YouTube channel yacu Umukambwe TV. Hirya no hino tubana n'ibidukikije bitandukanye, inyamaswa, ibimera bitandukanye, ibirebire, ibigufi ndetse n'ibindi. Ariko muri aka kanya icyo ngira ngo ngufashe, ndagira ngo utembereze ubusitani bw'ibimera bivura, umenye uko wajya wivura indwara zitandukanye ukoresheje ibimera bitandukanye, kandi ibimera ushobora kuba uturanye nabyo, uhura nabyo kenshi ariko ukaba utaruzi icyo bimaze n'icyo bivura ku buzima bwawe. Muri aka kanya rero ndashaka ngo utangirire ku kimera bita umushishiro. Umushishiro ni iki kimera nkweretse. Iki kimera kigizwe n'imizi ndetse kikarandaranda, kikagirwa ndetse n'ibibabi, kikagira umutwe ugiye umeze uku nguku ubona. Iki kimera rero abantu benshi barakibona ariko ntago bazi umumaro gifite ku buzima. Ubundi iki kimera kivura byinshi kandi kigakora byinshi, uretse ko ndetse kiba n'ibiryo by'amatungo. Ubundi iki kimera kiragufasha cyane ku bigendanye n'indwara y'igifu, uburibwe bwo mu gifu. Ikindi cya kabiri, iki kimera kivura amafumbi. Ikindi cya gatatu, nubwo kivura byinshi, nshakamo kubabwiramo byibura nka bine cyangwa se bitatu. Ubwo harimo amafumbi, harimo n'uburibwe bwo mu gifu, ndetse iki kimera kikanavura ibibazo by'ama infection urinaire. Iki kimera kandi kikanavura impiko. By'umwihariko rero nashaka kubabwira ku bigendanye n'impiko. Iki kimera ni gute cyagufasha mu gihe wari wasiwe n'indwara z'impiko? Iki kimera ubuye kimo cyagufasha mu gihe wari wasiwe n'indwara y'impiko, nuko ushobora kwifashisha imizi yacyo. Iyi mizi urayifata ukayitunganya, ukamenya neza ko ifite isuku ihagije kandi ikwiriye. Ubundi ugafata ikibuto cya avoka nacyo ukagikoramo, ukagitunganyamo ifu. Hanyuma ya mizi urayifata ukayisekura neza, ukayivanga na cya kibuto na yafu y'ikibuto cya avoka, ikagufasha cyane ku burwayi bw'impiko. Ariko aho nkagusaba ko wabanza ukagera ku mavuriro abifite ubushobozi bwo gupima indwara zitandukanye, ndetse bakabanza bakagupima kandi bakagufasha kuri ubwo burwayi. Icyakora ubonye ntacyo bikufashijeho cyane, ushobora no kwifashisha ubu buryo bw'ibimera gakondo, hanyuma ukareba ko wahangana n'ikibazo cy'impiko, ikibazo cya infection zo mu nkari, ndetse n'uburibwe bwo mu gifu, hanyuma bikagufasha. Iki kimera rero sinakiyogeye kukubwira ko kinagufasha ku bigendanye n'uburibwe bwo mu ngingo ndetse n'imitsi. Iki kimera rero cy'umushishiro, reka nkiveho njye ku kindi kimera gikomeye cyane. Ikimera gikomeye cyane aricyo ubona mfasha hangaha. Uyu munsi niyemeje kutembereza mu busitani bw'ibimera bivura, kandi nkwereke uburyo nawe ubwawe wajya wifasha ndetse ubasha no kwirwanaho mu gihe warwaye. Iki kimera bakita urukararambwe cyangwa se umukararambwe, biterwa n'ahantu cyangwa se n'agace k'ahantu, nuko buri wese yita ibintu, gusa henshi ni urukararambwe. Iki kimera rero gifite umumaro mwinshi kandi kigafasha abantu cyane ku ndwara zitandukanye, uburibwe bwo mu ngingo nanone ndetse n'ibazo by'imitsi. Ariko by'umwihariko iki kimera uretse ko kitagenda cyonyine, ariko ndagira nkubwire ko iki kimera none ukivanze inyabarasanya bifasha cyane umuntu ukunda kugira ibibazo by'imihango y'igihe kirekire, cyangwa se umuntu uri kuvira kunda, cyangwa se umuntu ugira ukunda gutwita inda zikunda kuvamo kenshi. Iki kimera nabwo kiramufasha akivanga icyo gihe ku mudamu we ukunda gutwita inda zivamo, akivanga n'inyabarasanya ndetse akavanga n'ibibabi n'ikibabi cy'ingabo. Ikindi noneho kuri iki kimera cyagufasha, ikimera cy'urukararambwe, imizi yacyo ivura cyane ibibazo byo nanone bya infection urinaire. Ni ukuvuga ngo hari indwara zimwe na zimwe umuntu arwara, ndetse ukaba ushobora kubona ibimenyetso bijya gusa nk'aho benshi babyita ngo ni imitezi. Hanyuma rero ufata imizi y'urukararambwe,
ni imizi ijya gusa nk'aho ari umutuku ukayivanga n'imizi y'igisura ndetse n'urwiri hanyuma noneho ibyo bikagufasha cyane kandi ukabasha guhangana n'ibyo bibazo mu gihe rero ubwo ubifashe hamwe n'urwiri ubasha gutunganya ibyo bibazo by'ubuzima wari ufite Inyabarasanya ni ikimera cyiza cyane kandi ikaba n'umuti ukomeye yaba mu buryo bwo guhagarika amaraso ari kuva wakomeretse ndetse n'ubundi buryo yewe inyabarasanya igira n'umuhare cyane ndetse mu rwego rwo kuyungurura amaraso abantu benshi bakoresha inyabarasanya yaba kuri salade yaba kuyishyira mu mazi bakanywa amazi inyabarasanya irimo bashaka kugira ngo bajye babasha bashaka gutunganya amaraso yabo neza kuko itunganya amaraso inyabarasanya rero akaba ari ikimera nanone cyiza kandi kivura indwara nyinshi zitandukanye ku mubiri mu mubiri w'umuntu rero nkomeje kugutembereza mu busitani bw'imera bivura iki kimera haraho bacyita izi mbuto haraho bazita amazina atandukanye nanone bitewe n'agace k'ahantu bamwe bazita udutoryi duto abandi bakazita intagaraso ryo ndetse n'ibindi abantu benshi rero bakunze kuziteka bakazishyira ku byo kurya bakarya nk'ibisanzwe nko kumva ko ari umuti nyirizina wowe ukabuzi icyo uvura ariko nanjye hari ikindi kintu nshobora gukubwira bivura intagaraso ryo zivura utaruzi ugasanga wenda ntiwarubizi nacyo ukabura kimenye kikiyongera ku byo nawe waruzi intagaraso ryo ni byiza cyane kuzirya kuko zifasha cyane cyane abantu bakunze kurwara ibibazo by'umuvuduko w'amaraso ndetse n'ibibazo by'umutima intagaraso ryo nanone kandi zikagira uruhare cyane mu koza amara kandi no gutunganya amara neza rero intagaraso ryo ahubwo mu gihe umuntu yibasirwa n'ibibazo by'umuvuduko w'amaraso cyane arashora gufata icyo bita intagaraso ryo hanyuma ukazisekura ukazishyira mu kantu zisekuye ubundi ugashaka ubuki hanyuma ugafata amazi ashyushye ugashyira muri za ntagaraso ryo ubundi ugashyiramo akayiko k'ubuki warangiza ukarambikamo umutima w'isi w'agakara uriya w'umukara ubundi ukazajya winywera y'amazi biragufasha cyane ku bigendanye n'umuvuduko w'amaraso kandi n'umutima ugakomeza gukora neza kandi amaraso agatembera neza mu mubiri wifashishije izo ntagaraso ryo umutima w'isi uriya w'agacuma ndetse n'ubuki iki kimera bacyita umuhoko benshi hari n'ahandi wenda bakita ukundi ariko iki kimera ubundi nacyo kibamo umuti ariko cyane cyane kikifashishwa ku ndwara z'inyuma zikifashishwa ku ndwara zo ku ruhu ni ukuvuga ngo ndetse n'ububyimbirwe ndetse n'imvune ahangaha ku mvune uvanga n'ibabi by'umuhanga imvune ikihuta cyane mu gukira ndetse ushobora no ku ndwara y'uruhu uravuguta ugasigaho hahandi wagize ibibazo by'indwara y'uruhu hari umuhoko kuwukoresha ni ukwitonda kuko kiranazira kuba hari abantu hari izindi ndwara uvura izo mu mubiri mw'imbere ariko ni ngombwa cyane kuwitondera kuwukoresha kuko ushobora ugira side nyinshi zishobora gutera umuntu ikindi kibazo mu gihe waba utwite bishobora kugira ingaruka cyane ku mwana ndetse indi ishobora no kuba yanagira n'ikibazo kindi gisumbyeho ndetse n'ubundi burwayi byaba byiza rero wifashishije ubu ngubu nkubwiye ko wawifashisha ku bigendanye n'ububyimbirwe imvune ndetse n'izindi ndwara z'uruhu zimwe na zimwe waba ukunda kumva ikimera bita umuhanga iki ngiki ni ikimera bita umuhanga rero ni ikimera gikomeye cyane kandi cy'ingirakamaro
mu buzima ndetse cyanifashishwa kuva na kera hose ku ndwara zitandukanye ni nyinshi reka mbashe kukubwiramo izi zikurikira nuko umuhanga mu gihe ukoresheje wavunitse nawo ukuvura cyane imvune umuhanga nanone kuwunguka kuvura uburibwe bwo mu ngingo ndetse n'imitsi umuhanga nanone ukavura ibibazo by'umugongo kandi nanone umuhanga urashobora kuwujundika kuwuhekenyuka wujundika mu gihe igira ibibazo by'amenyo cyangwa se amenyo yawe akunda kujegajega cyane umuhanga nanone ukora nanone urawunywa mu gihe ukunda kugira ibibazo by'uburibwe bw'umutwe umutwe cyane ndetse umuhanga ukanagufasha nanone no ku burwayi bw'amahumane ndetse umuhanga ukavura n'ifumbi ndetse umuhanga nta nubwo ukora ku bantu gusa ahubwo ukora no ku matungo uyavura indwara zitandukanye harimo ifumbi inka inka uvura inka ifumbi ndetse n'izindi ndwara zitandukanye zibasira abantu ndetse n'amatungo kenshi mukunze kubona imbuto indabo z'umuko indabo z'umuko ndetse n'imbuto zabo abantu barabibona bakabona ko ari indabo gusa bisanzwe nyamara umuko ugira umumaro mwinshi cyane mu buryo butandukanye ku buzima bw'umuntu ibishishwa by'umuko ndetse n'imizi y'umuko iyo ubifashe ukabitunganya ukabikuramo ifu ifu nziza imeze neza bikiza cyane ibisebe vuba kandi bikumisha bikomere vuba kandi nanone bikavura amenyo akunze gucukuka uburibwe bwo mu menyo ndetse bikavura mbese mu buryo butandukanye indwara za amenyo iki nanone ifu nanone y'imizi y'umuhoko nanone irafasha cyane ku bantu bakunze kurwara kwibasirwa cyane n'indwara n'uburwayi bw'umutwe nanone kandi ziriya ndabo z'umuhoko iyo uzivanze n'indabo ukazivanga n'indabo z'umusave biragufasha cyane ku burwayi bw'umwijima uko indabo z'umusave n'indabo z'umuko ikintu wongeramo magaru yonyine bikagufasha cyane ku burwayi bw'umwijima mu gusukura umwijima ndetse no kubutunganya mu gihe ubikoze neza ibyo bimera rero nabyo ni bimera byakugirira umumaro cyane kandi bikagufasha cyane ku buzima bwawe iyi nturusu ni imwe mu miti nanone yifashishwa cyane ku buzima bwa muntu ariko by'umwihariko ibibabi by'iyi nturusu urabifata ukabitunganya gutya ngiye kukubwira urabifata ukabishyira mu mazi ukongeramo ibibabi by'ipapayi ndetse n'ibibabi bya siple warangiza ukabicanira cyane ariko bipfundikiye hanyuma ukaza kwitwikiraho nk'igitenge cyangwa se ikiringiti ugaterura ya safuriya ukitumbika hanyuma ugatutubikana ibyuya ni ukuvuga ngo bigufasha kongera gusohora imyanda umubiri wawe kandi umubiri wawe ukongera ukirema ukongera ukumva ko umubiri wawe uhagaze neza umeze neza hanyuma bikakuvura ndetse n'ibibazo by'umutwe uburibwe bwo mu ngingo umunaniro udasanzwe ndetse n'ubundi burwayi butandukanye waba ukunda kumva cyangwa se kubona iki kimera ubundi ibi hamwe bakunze kubyita ibikeri ahandi bikerikeri nkerikeri se n'andi mazina njyewe rero muri aka kanya ndagira nkubwire ko uyu muti nawo ugira umumaro ari umuti iki kimera nacyo ari umuti kandi ukomeye ariko cyane cyane kigira umumaro mwinshi ariko muyo nakubwira ubu ngubu nuko ibikerikeri babyifashisha ndetse ukavanga n'igifashi hanyuma mu gihe cyo kuvura icyo munda kubana
ibikerikeri kandi baragifata bakavanga n'igifashi ugapfunyika mu rukoma ukazirika ukavumbika mu muriro mu mwivu rishyushye hanyuma kigahiramo noneho ugakamura imitonyi utuzi twatwo mu gihe uri muravura icyo munda uyu nawo ni umuti ugira neza cyangwa kwa kundi umwana aba yituma nabi ibijya gusa n'icyatsi gutyo ubundi buryo uyu ni umuti nawo ufasha cyane Shuti bavandimwe rero mukurikirana ibiganiro by'umukambwe TV ndabashimiye cyane kandi Imana y'u Rwanda ikomeze kubana namwe kubarengera no kubitaho ubu ngubu twatemberaga muri bimwe mu bimera mu busitani bugizwe na bimwe mu bimera bivura aho kandi nzakomeza n'umundi kubatembereza mberekana ibindi bimera kugira ngo tubashe guhugurana no kungurana ubumenyi butandukanye Imana y'u Rwanda ikomeze kubana namwe ibahimvura izuba ibahe kubyara no guheka ibahe iduhe kandi twese hamwe umutekano amahoro igihugu cyuje amata n'ubuki kandi Imana ibahereze amata ndetse nabo kuyanywa murakoze cyane